Ariko mana, kuyobora umudugudu urimo ibirara gusa, abatagwanye baba basinze, ubwo ko nzabigira nte? Bagiye mu mudugudu atangirije n'ubundi atangira kuvuga ngo ubunyobwa ni we nanamukubitira muri. Ariko ubwo urabizi hari abantu batatanze amafaranga y'irondo. Reka ninjire mu nzu ndebe mu gitabo. Ngo ndebera n'iki cyamanywe, ntabwo cye cyayatanga. Reba na Mariserine ntabwo yayatanga. Iki kintu kigore ubu ngubu koko, ibi bintu biraza kuvamo koko kuba batari gutanga amafaranga bakiba. Hasi telefone yanjye ko nayisize ku muriro, wumva mpahamagaye ari abanyerondo bakagenda bakanzanira ibyo bisambo. Inkoko zanjye araziba. Mudugudu, ubundi mudugudu yari umeze utya? Reka reka, ntabwo byakora. Ariko mbona mumeze n'imbwa zasaze, bimeze bite? Ako mudugudu, ibyo wabyivugisha kanga? Ihene zanjye Manuel azimaze nta rusoni, uwo nibo mufatanye uvuge njye mbwira gitifu nawe bagutwara. Ariko sha, njye nawe uyoboye undi ni Uri kuvuga ngo ninde uyoboye undi? Ndose njye nawe umuturage ni. You think say they wise? Umuturage ni wewe. Ariko mudugu, iyo bagiye gutwika urumogi hari urwo uzana mu ikoro. Ariko mukoro wowe ubucaka iki? Agushakaho serivisi. Serivisi se njyewe nkora ku irembo? Ariko gitifu w'aka kagari nawe yaranyobeye, nawe yagiye kugushyiraho yayabuze abandi bagabo ashyiraho. Umuntu yashyiraho aka kagabo ayobewe ko ubugabo bugufi bugira amahane. Ariko akagabo sinzi ikintu ushakaho, kandi wowe mukanya urarara mu kagari. Si ubundi baragutoye cyangwa watanze gusa? Umudugudu ufite umutwe uruta ikibuno, uwanyereka umugore wawe. Haburamo ibirenge, mumbwire ibyabazanye muhite mugenda. Kare kose si ubundi tubwira ngo ujye. Ahari mudugudu ashobora kuba yaraye no muri hango. Uzi ko nawe usesa, uyu ntabwo yabura ahangwa. Umugore ugora uje muri uyu mudugudu kawusogongeraho, niyo mpamvu uri kubona umutwe umeze nk'ikirombo. Data bako, mumbwire ikibagenza. Njyewe nari ndi muri gare, umusore araza arambwira ngo nimuheze ibaga anyereke aho ndi butegere imodoka. None ibaga yayitwaye, kandi uwo muhungu uko biri kose ni uwo muri uyu mudugudu. Ikibazo cyawe ntabwo cyumvikana. Iyo ubwira perezida wa gare ntabwo byari kurangira. Wagiye ugabanyira kuri ubwo wahereye ku bakobwa, njye nta kibazo mfite, bananze hano se. Ariko iyo Imana iza kukugira umugore ntabwo ari kugira amagambo menshi. Ubu ntabwo ukora ko turi guhera ku murongo. Data muko, mbwira ikibazo cyawe. Mudugu, njyewe banyibye inkoko zanjye. Wowe uvuze neza, uze kuzana kohereza inkoko n'amagi yayo. Nta nabibonye, ntabwo kabura. Mudugudu, ubonye urungano rwawe ngo uramuha inkoko n'amagi, nyuma yo kuyitwara yahise itera. Ntatera amahuri wanjye n'iyimbwaho. Nimba udashaka gutanga ikirego cyawe nkubure. Kaburi rwongera waterereza. Ese rero usiganwa n'urumogi utangira nawe ugera utuka mudugudu? Ako mudugudu wahe, aba ni abatekamutwe, aba ni abatekamutwe. Ejo undi ntabwo yahiriraga iwe, ntabwo ari we wabanje kuno. Ase wowe watuje ugatanga ikibazo cyawe, yacyanga tukagenda aha ngaha niho ubuyobozi burangiriye. Ubundi ikambwira ayo magambo birangire. Ejo nari ngiye ku kazi, umugore arambwira ati ninjye kwahira. Mvuyeyo nsanga inka n'inyana yayo ntazibara, kandi bari kuvuga ko waciye uri kumwe na mutekano ngo muri kwishyuza y'irondo. Nibyanga ndabigira gitifu. Ubu ushatse kuvuga njye na mutekano ko ariko twatwaye iyo nka yayo? Ako mwagiye mureka kureba uburara, uri kureba nk'iryo kayi wigeze wiga ko tuziranye? Ko natavuze gitifu cyangwa uwisibo, nimwe muri abajura, jya ubyemera. Sha mudugudu, njyewe ndi kumukeka, nawe ashobora kuba ari umujura. Sha nanjye ndi kubikeka, mudugudu wambaye isengeri nk'aho ari mu kibuga. Nacinga amatwi muri bubira. Wowe mwemereye inkoko n'amagi yayo, none utangiye kunsebya nawe. Ahubwo se ko umubwiye ngo uramuha inkoko n'amagi, ayo magi iyo uyarya ukaba muremure nk'abantu? Ubundi mudugudu wambara ibikomo, uri umumansuzi, uri indaya, uri iki? Mudugudu we, mudugudu, ntabwo byavamo. Mudugudu, urayinsubiza. Mudugu, phone yanjye yabuze, urayima. Mudugudu, ma phone yawe. Niko shawa kagabo, uraza umbwira gutyo ndi makanika nk'uwa phone yawe? Sinakubwiye ngo uri umujura ukamakanya? Simuze mbivuga gusa. Mbere y'uko uyu mugabo ukura iryinyo, banza dukemure ibibazo byacu twandikiye tujye ku kagari. Eee, ntabwo byashoboka. Mbere y'uko abandikira nabanza ame phone yanjye. Ariko uzi ko ka kagabo kabikomeje koko? Telefone yawe yihe? Arega arabihakana. Ariko mudugu, nta phone usanze ku meza uje gufata y'irondo? Ku meza nta gatelefone nigeze mabona. Nese ubu tuvuye ko mudugudu ari guhakana, iwawe haba za mbeba zo mu Bushinwa zitata amakuru? Sha reka nkwereke, mfite amayinite ari gupfa ubusa, yihamagara urebe. Nta kibazo, niza. Amahimwe ko hari umuntu uri kuyikupa se? Kanongere nyahamagare turebe. Twayibagiwe umugabo wawe yaranije amayinite.